ibihe mubona ntibibakange turindiriye Mesiya kandi azaza ibihe mubona ntibibakange turindiriye Mesiya kandi azaza Nshuti zacu za gusenga everyday cyangwa gusenga buri munsi twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu aho muri ku mpande zine zitandukanye abo muri Amerika abari muri Europe abari muri Asia abari muri Australia abari muri Afurika Imana yo mwinjiye aho umugisha dukomeje kwigisha kwiga igitabo cya Yohana murabona nk'uko mubibona kuri kamera turi kumwe na pasiteri mazi birego pasiteri mazi birego turakwakiriye mu izina rya Yesu urakoze Bwana asifiwe Amen turakomeje n'itorero gituwatire Itorero ry'itwatire twavuze ko umukuru w'itorero yabaga yicaye mu rusengero rwera akavuga bafite ubudahangarwa ubwo numva ngo ntashobora kwibesha yicaye mu rusengero kandi ari umuntu cyari ikinyoma rero umuntu wese yakwibesha uretse Imana nidashobora kwibesha ariko umuntu yakwibesha urwo rusengero rero rwa Basilique de Saint-Pierre ntabwo ari bwo rwubatsweho itorero ahubwo itorero ryubatswe kuri Kristo Yesu nizo mpamvu bitewe n'uko habaye kuva muri 538 ubufatanye hagati y'isi n'itorero itorero rigiye gukura h'abisilamu muri Palestine byateguye intambara zitwa intambara zera ubwo ni ukuvuga ngo izo bitabye intambara zera zari zifite umugambi wo gutera mu gihugu cya Palestine kugira ngo bakure ubutaka bwera mu maboko y'abisilamu ariko izo ntambara zabaye hafi inshuro 8 ntizagera ku ntego zabaga zitunganijwe n'itorero ry'i Roma akagira ingabo ze kuko afite ubutaka bwe bw'i Vatikani ingabo zikagenda zitegetswe n'umukuru w'itorero zagera muri Palestine zikarwana kugira ngo zibohoze ubutaka bwera zibukure mu maboko y'abisilamu None umugambi ntabwo bashe kugerwaho ahubwo icyo bagezeho bahishuye ubutaka bwinshi bw'ubucuruzi ikindi bahishuye bazanye ibisigazwa by'abera na nicyo cyongeye gusenya ibishushanyo ikindi ahubwo bakuyeyo umukuru w'itorero wicaye i Roma yabwirizaga ijambo ry'Imana akabwiriza ivanjiri ubutumwa bwiza ariko aza kumenyekana ko uretse kuvuga ijambo ry'Imana azi no kurwana nta nyungu rero yabivuyemo kuko nta butaka bwera babohoje ikindi umugambi wo guhagarika kugwira no gutera imbere kw'abisilamu ntiyabishoboye ikindi noneho rero guhuza itorero ry'iburengerazuba n'iburasirazuba byari byaratandukanye aribyo na n'uyu munsi bita ngo itorero ya y'Ubugiriki orthodoxe ntabwo byumvikana n'itorero ry'i Roma kuva icyo gihe habaye amakimbirane hagati y'abo matorero yombi ndetse bigeza n'ubwo muri izo ntambara imbaraga z'itorero ry'i Roma zajya gukora akarengane no ku bakristo bagiraga imyizere y'itorero rya orthodoxe ariryo torero ry'Ubugiriki na n'uyu munsi wa none rigendera ku mahame asa n'aya giprotestanti Ni ukuvuga ngo tugiye gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo ducumbure mu byahishuye gatatu umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu twumva hatubwira turasoma mu izina rya Yesu urwandiko rwandikiwe Abisarudi wandikiwe marayika w'itorero y'Isarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina yuko uriho yamara ukaba uri ntumbi Jya w'amaso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko ari nta mirimo wakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira icyakora ufite amazina make y'Abisarudi batanduje imyenda yabo nibo bazagendana nanje bambaye imyenda yera nk'uko bikwiriye unesha niwe uzambikwa imyenda yera kandi sizahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo
ahubwo nzatura izina rye imbere ya data n'imbere ya marayika be. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Amen. Unesha azambara imyenda yera, nanjye sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzamuhamiriza imbere ya data n'imbere y'abamarayika be. Abantu bakomeje kwitegereza intambara zera, bagategereza ukuntu itorero risenga Kristo rishobora gutunganya intambara rigatera igihugu kugira ngo rihoze ubutaka bwera birabayobera. Ubwo noneho rero nta muntu wabasha gutsindishirizwa no kwizera Kristo gusa, ahubwo yatsindishirizwa n'amasakaramento. Ikindi nta muntu wabashaga kwigerera ku Mana atanyuze ku musaseridote. Ikindi agaciro cy'inzu y'Imana yari igomba kuba inzu y'umwuka ari kwihinduka ubuyobozi bw'itorero. Izo mpamvu Martin Luther yararebye aravuga ati iyi myizerere ntabwo yazatugeza ku Mana. Atangiza icyitwa amavugurura, aza kumva n'uwitwa Calvin Yohana, aza kumva n'uwitwa Guillaume Farel, aza kumva n'uwitwa Zil Bingiri w'Umusuwisi. Vango ka Luther Martin yari umudage, Calvin Yohana yari umufaransa, Guillaume Farel nawe yari umufaransa, Zwingiri yari umusuwisi. N'abantu bari baracengeye iby'itorero cyane, ndetse Martin Luther we yabaga no mu baseseridote b'itorero, arareba asanga ibyo bintu bitatugeza ku gakiza. Yavuze ngo imirimo ntabwo ishobora gutsindishiriza umuntu. Twakora byiza, twakora twatanga uko ibintu byabingana byose, iyo umuntu atizeye Kristo ngo amufashe nk'umwami n'umucunguzi ntabwo ashobora kugera ku gakiza. Abaroma igice cy'umurongo wa 9 aravuga ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami, ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye, nibwo uzakizwa. Umuntu rero ushaka kugera ku Mana atanyuze kuri Kristo yishingiye kunyura ku musaseridote, ntabwo yageraho. Ntabwo umuntu umwe yakugeza ku Mana uwo ari wese nubwo yakwita umwe. Nibwo yavuyemo rero arasohoka akora amavugurura, aravuga ngo gutsindishirizwa n'imirimo ntabwo byatugeza ku gakiza, ahubwo kwizera Yesu Kristo c'est la foi sauve l'homme, imirimo ntigira agaciro. Ubwo atangira amavugurura, agirana amakimbirane niyo waze gutangira itorero ryaje kugira ishusho y'i Sarudi. Barihimbaza itorero ry'i Sarudi, i Sarudi bisobanura ngo ibuye ry'agaciro. Ni ukuvuga ngo yaravuze ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi. Umurongo wa mbere, mwene data yatusomera. Wandikiye marayika w'itorero ry'i Sarudi uti ufite imyuka irindwi y'Imana n'inyenyeri irindwi aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina yuko uriho nyamara ukaba ufite uri intumbi. Okay, bahagurukanye umurava bazana amavugurura kandi bari bamurikiwe n'Imana. Itorero riva mu mwijima ryinjira mu mucyo, ariko noneho cya kimenyetso cyo kugenda bihimbaza bavuga ngo ariko twe dutandukanye n'abandi. Ni ikibazo kiri mu matorero yose muri rusange. Iyo itorero ryarangije gufata izina riravuga ngo ariko twe, itorero ryamara gufata izina ngo ariko twe, iyo ritacitwa itorero rya Kristo rigafata izina ngo ariko twe abanyamenonite, ariko twe abamormo, ariko twe abatemwe de Jehova, ariko twe abadivantise, ariko twe ntabwo ariko twe yabasha gutsindishiriza umuntu. Abaprotestanti rero bamaze gutangira barabariteriye, noneho batangira kugendera mu ijambo ariko twe ntabwo tumeze nk'abandi, ariko twe ntabwo tumeze nk'abandi. Kuko Martin Luther yagenzuye amasakaramento aravuga ati nibyo, ariko ntagomba kuba arindwi ahubwo agomba kuba abiri. Umubatizo nibyo, igaburo ryera nibyo, ariko indi mihango yose y'amasakaramento ntabwo yatugeza ku gakiza. Abantu bayikora cyangwa guhugusirwa kw'abarwayi, noneho ubusaseridote, ubukwe ntabwo byageza umuntu ku gakiza. Ariko umubatizo
n'ingaburo ryera niyo masakramento Martin Luther yabonye ko ariyo yonyine yabasha gukoreshwa mu itorero rifite Kristo nk'umuhuza nayo ntiyakiza umuntu ntabwo kujya ku ngano ryatuma ujya mu ijuru no kubatizwa mu mazi menshi nabyo ntabwo byahindura umutima w'umuntu ariko ni imihango Kristo yasize kandi aravuga ngo muje mukorera mutya kugira ngo munyibuke kandi mwemere umubatizo w'amazi benshi kugira ngo musohoze gukiranuka emere ubikore ni itegeko rya Yesu Kristo itoro ry'isabdi rero rizana kwihimbaza muri ibyo zina babanza kugira umurava babantu beza Marite Rutere yari umudage bagenda baramurika batera imbere ariko kwa kwihimbaza kuza kubasubiza inyuma niko ijambo yavuze ngo ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi noneho Martin Luther yagiye impaka n'umukuru w'itoro ry'i Roma w'icyo gihe wariho witwaga Leo wa cumi baje impaka Martin Luther avuga ati nabonye ikinyoma k'umuntu adasindishirizwa n'ubusaseridoti ngo aribyo bimugeza ku Mana aho umuntu atsindishirizwa no kwizera ariko Martin Luther kuko yavuyemo yamara kigisha inyigisho zivuga ko abasaseridote badakwiriye kuba abasiribateri bagomba kurongora afata umugore witwa Katharina Bora amugira umugore we nawe yari ari muri kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana atanu makumyabiri na gatanu ubwo hagati y'igihumbi kimwe magana atanu cumi na karindwi n'igihumbi kimwe magana atanu makumyabiri na rimwe niho Martin Luther yatangiye amavugurura witwa Calvin aramushigikira Yohana ariko kugira ngo yerekane ikimenyetso ko umuyobozi w'itorero akwiriye kugira umugore afata umubikira wari muri kuva witwa Katharina Bora amurongora tariki ya cumi na gatatu y'ukwezi kwa gatandatu igihumbi kimwe magana atanu mirongo makumyabiri na gatanu icyo gihe Papa Leo wa cumi amaze kumuhagarika mu itorero no kumwaka inshingano aravuga ngo ntabwo Martin Luther yavuye mu itorero kubwo gushaka gukiranuka yari yararahiye inshingano y'ubusaseridote none kuba avuye mu itorero yamara kuvamo akarongora kandi akarongora umubikira bigaragara ko ahubwo yagize irari ry'abagore ariko ntabwo nawe yaharaniye gukiranuka ubwo noneho rero Martin Luther atangira gushaka abayoboke bigisha ko abantu batsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo ubutumwa bwiza buramamara noneho aba guhangana ko itorero ry'i Roma n'itorero rya giprotestanti ryari rifite imbaraga cyane mu Budage kuko Martin Luther niho yari akomoka barahangana ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo wandikire marayika w'isarudi ugaragara ko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi itorero rero mwirinde kwihimbaza kwe kubaho kandi abantu bavuga ngo abantu bakijijwe ntabwo bashobora kongera gusubira inyuma oya ntabwo abantu baragera aho satani atabasha kurasa imyambi ushobora kuba uri umusaseridote ugasubira inyuma ushobora kuba uri n'umupasiteri ugasubira inyuma ibyo bibaho ariko ukiri mu mubiri akaba akiriho akabasha kuhatuza akanwa ke agafutura azakizwa zo mpamvu igihe cyo gusengera umuntu wapfuye igihe cyo gushingura imihango yo gushingura ntabwo abantu bakwiriye gusabira uburuhukiro bwiza uwavuye mu mubiri atagifutuza akanwa ke niba umuntu yapfuye adakiranutse birarangiye twari dukwiye guhumuriza abasigaye tukabaha imbaraga tukabigisha kwihangana ariko gusengera umuntu ngo yagwaga neza mana umwakire mu ijuru mana turabizi ko ari umugenzi imana yonyine nize umutima w'abantu itorero ry'isarudi ryari rifite abaririmbyi bujuje ibyangombwa byari rifite abapasiteri bujuje ibyangombwa byari rifite diyakoni yubatse neza byari rifite inyubako ariko imana irareba iravuga ngo mugaragara nkaho mufite izina ry'uko muriho nyamara muri intumbi ni ukuvuga ngo wowe yarebaga imana yarebaga mu mutima niyo yamenye
ikiri mu mutima w'umuntu ko bakijijwe cyangwa ko badakijijwe ariko ababarebaga baravanga ababo ntabwo bakiri mu mihango ntabwo bakiri muri bya bigirwamana ntabwo bakiri muri bya bisigazwa bya rera ahubwo bararokotse binciye mu muco nabizo mpamvu iri niyo torero imana yishimira ariko imana kuko ariyo nyiri torero irabitegereza isanga mu mitima yabo ari ukwihimbaza gusa iravuga ngo mufite izina ry'uko muriho na Ezekiyeli ibice 37 yerezwa iby'amagufa yumye hagire dusome umurongo wa mbere n'uwa kabiri gusa Ezekiyeli 37 kugira ngo turebe ukuntu abantu bashobora kugaragara nk'abariho ariko ari intumbi Ezekiyeli 37 nuko wa kabiri dusome Ezekiyeli 37 ubwo Uwiteka kwangezeho asohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa azengurukana aho yari akikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yumye karindwi nuko manura kuko nategezwa ngihanura habaho guhinda mbona isi itigita amagufa araterana igufa risanga rindi ryayo amen so mu murongo wa 10 umurongo wacu nuko mpanura uko nategezwa maze umwuka uyinjiramo nuko ubaho ihagarara ku maguru yayo 11 maze arambwira ati mwana w'umuntu ayo magufa niyo ab'inzu ya Isirayeli yose dore baravuga bati amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze twaciwe burundu nuko rero hanura wabwira uti uku niko umwami w'Uwiteka avuga ngo dore ngiye gukingura ibituro byanyu bibakuremo bwa bwoko bwanje bwe nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli abisirayeli banyazwe mu gihe cy'umwami wa Ashuri muri 722 ariko muri 586 Nebukadeneza niho yasenye iyo Yerusalemu n'imfatiro zabo afata abayuda abajana mu gihugu cy'Abakaludaya bagezeyo rero ntabwo bibagiwe imana bakomeje kujya basenga ariko ubwo bari bakambitse hafi y'umugezi w'i Babuloni bari bamanitse inanga zabo mu biti byari bikikije umugezi noneho baririmbiraga Uwiteka bari mu mahanga ariko Abakaludaya bakabumviriza bakavuga bati mwaturirimbira kuri izo ndirimbo abayuda bakarahira ngo ntabwo twaririmbira indirimbo z'Uwiteka mu mahanga izi ndirimbo nizo kuririmbira Isiyoni ntabwo tuzibagirwa Isiyoni ariko bategereje gutabarwa kuva ku Mana basubira inyuma baragwa baba mu byizerwa batangira guhindukira ibigirwamana by'Abakabudaya barabiramya muri Ezekiyeli ibicumunana ayo magambo arahari uko byabiramyaga bakaramya izuba bakaramya Tamuzi babona ko ari byo bibasha gutabara vuba ariko Imana igiye kurebera yavuga ngo nagira ngo ni ubwoko bwanje ariko ntabwo bakiba ubwoko bwanje ahubwo bahindutse amagufa yumye nibwo yaganirije umugaragu Ezekiyeli kugira ngo ahanure Ezekiyeli bisobanura ngo Imana izakomeza n'umuhanuzi w'impunzi yahanuye ari mu gihugu cy'ubunyake arahanura avuga ngo ubwoko bw'Imana bahindutse amagufa yumye ukuboko k'Uwiteka kumugeraho kuramumanura kumugeza mu kibaya cyuzuye amagufa yumye kumuzengurukana aho yari akikije hose aritegereza abona amagufa yarumye cyane kandi ari menshi cyane ariko ijwi ry'Uwiteka riragira ngo aya magufa uko yahenge yabasha gusubira kubaho Ezekiyeli aravuga ngo mwami Imana ni wowe ubizi aravuga ngo hanura shaka kugira ngo aya magufa yongere kuba abantu bazima ndabateraho imitsi mbakwize inyama mboroso uruhu abavugwaga ni abayuda bari baravuye mu byizerwa bari bakiriho bagihumeka ariko kuko bavuye mu buntu bw'Imana bahinduka amagufa yumye niko n'itoro ry'isabato ryabaye
basengaga imana bafite ubuyobozi bwuzuye abaririmbyi bashitse abadiakoni bose nyobozi yose ariko imana yareba mu mitima yabo igasanga batagihagaze ahubwo baraguye barasubiye inyuma ibareba nk'intumbi ku murongo rero wa gatanu aravuga ngo unesha niwe uzambara imyenda yera nanje ntabwo nzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo ahubwo nzamuhamiriza imbere ya data n'imbere y'abamarayika iryo ni itorero ry'isarudi ryaguye mu kwihimbaza nk'uko izina risobanura ngo uri ibuye ry'agaciro ritangiye kugaya itorero ryari rifite icyicaro i Roma ngo ryo rigendera ku mihango ntabwo ryamamaza ubutumwa bwiza bukwiye bwakiza abantu ryamamaza amasakaramento ryamamaza gusindishirizwa n'imirimo ryamamaza gahunda y'itorero ariko Martin Luther aravuga ati dukwiriye gusindishirizwa no kwizera kubonerwa muri Yesu kandi ishusho y'itorero ni inzu y'umwuka kandi tugomba kugera ku mana kuko turi abatambyi twese buri wese akigerera ku mana nta ugeze undi ku mana ari umuntu ahubwo Kristo niwe muza w'imana n'abantu niho byaturutse isarudi riza kugwa mu kwihimbaza ni ukuvuga ngo twari dukwiriye guca bugufi imbere y'imana baba baririmbyi twari tugiye guca bugufi baba basenga tugaca bugufi baba babwiriza ijambo ry'imana tugaca bugufi kuko imana irondora imitima y'abera n'imenya ko abantu begereye imana cyangwa batayegereye ariko guca imanza kw'abantu kubangwa ari twe bisubiza abantu inyuma kandi bikabashora mu buhenebere ari twe ntawe byabageza Yeremiya 4:23 hagira wadusomera turasoma mu izina rya Yesu nitegereje isi mbona idafite ishusho kandi iriho ubusa n'ijuru naryo nta muco rifite nitegereje imisozi miremire mbona itigita ndetse n'iyindi yose nayo iyengayenga nitegereje mbona nta muntu uhari n'ibisiga byose byo mu kirere byahunze nitegereje mbona ahantu hari uburumbuke n'ibisiga byo mu kirere ngo byari byahunze ntabwo ari uko hatari yagera abantu Yeremiya yaravuze ngo nitegereje isi mbona itagira ishusho abandi babonaga ko ifite ubutaka abandi babonaga ko ifite ibiti ariko Yeremiya aravuga ngo nitegereje isi mbona itagira ishusho ngiye kureba abantu koko bari bahari ari benshi ariko ngenzuye mbura umuntu ngo n'ibisiga byo mu kirere si uko abantu batari bahari ahubwo yararebye mu iyerekwa asanga hagati yabo nta muntu wubaha Imana Imana rero ntireba abantu ku mubyimba Imana ntabwo ireba abantu ku gihagararo ushobora kwitegereza abantu ni benshi koko ariko kuko nta wubaha Imana babarimo ukabura abantu Yeremiya aravuga ngo nitegereje nsanga isi nta shusho abantu ntabo ibisiga biguruka byahunze byari bihari abantu bari bahagaze bari benshi ariko nta kubaha Imana kuboneka aho hantu asanga hari ubusa itorero ry'isarudi rero naryo ryagize kwihimbaza ryabanjije kugira umurava kuko itorero ry'Efeso ryabanjije kugira umurava ritera imbere igira impano z'umwuka ibwiriza ubutumwa bwiza ryamamaza ishimwe n'ijambo ry'Imana ku isi yose ariko nyuma baza gucogora bari ku rukundo rwa mbere abisarudi nabo bari bafite umurava kuba bavuye mu itorero risa naho ryari rifite ubukonje rigendera ku mihango rishobora kubabarira abantu bakababarira abandi kuko bavuga ngo hari umubyeyi w'imana ushobora gutanga imbabazi ye yagize neza kuko yabaye inzira yo Kristo yanyuzemo ariko ntaho byamuhaye ubumana ngo asimbure Yesu nizo mpamvu nawe kuva yapfa muri 54 nyuma ya Yesu ntabwo yongeye kuzuka ngo abantu babimenye cyangwa bamubone cyangwa aje mu ijuru babivuge nta n'igitabo cyanditswemo ko nubwo ari umubyeyi w'imana hari ahantu yazutse
yarapfuye ntiyazuka Yesu Kristo arapfa arahambwa azuka ku munsi wa gatatu uwo niwe turamya uwo niwe twambaza niwe muhuza w'Imana n'abantu ariko uwo bita umubyeyi w'Imana kuko ariho nzira Yesu ntabwo inzira Yesu yagize mu zose tuzaziha ubudahangarwa ntabwo ashobora kuduhimba abazi rero ngo tubabarire ngo uraje dusabira twanyabyakuru n'igihe tuzapfira oya Yesu Kristo niwe witwa umurengezi kandi aradusabira koko ku Mana niba ukoze icyaha nubwo abantu badatuma gukora ibyaha ariko ushobora gukora icyaha ariko dufite umurengezi usabira ku Mana niwe Yesu Kristo ntabwo ari umubyeyi Mariya ushobora gusabira abantu kuri Yesu Kristo bavuge ngo ndabababariye mbababariye ibyaha oya ni umwere ni mwiza nawe naba yarubashe ni umwizera w'isezerano rya kera yapfuye afite imyaka 77 ariko nta hantu tuvuga ko yazukiye nta hantu tubona ko yigeze azuka mu gihugu runaka nta hantu tubona ko yababarira abantu ibyaha byabo kuko nta Mana afite muri we nubwo yiswe umubyeyi w'Imana toro ry'isabati rero Imana yararebye isanga barahagaze isanga bararamya isanga barahimbaza ariko iravuga ngo nabitegereje sanga mufite izina ry'uko muri uko mubyina ariko nyamara muri intumbi hari ibibazo hagati yanyu hari ikitagenda mu mitima yanyu hari ikidatunganye muri sosiyete muturiyemo izo mpamvu mugaragara ko muri intumbi nubwo mufite izina ry'uko muri ntabwo mwaguye mwese kuko nabivuze mu itoro rya Efeso hari abaguye n'abataraguye isimura nabyo hari abagize gucogora n'abataragize gucogora iperugamo nawo habaye akadubi ariko hari abemeye akarengane bemera kwitandukanya n'ibigirwamana bya Balamu abisitiwatire nabo ijambo ry'Imana riravuga ku murongo wa 24:2 ngo ariko mwebwe abasigaye niba itorero ryitwatire ryari rifite ubugome bukabije ryitwa Yezebeli wicisha abahanuzi b'Uwiteka rikagira abasigaye bo muri iryo torero batazi bwa bwiru ari bwo bwiru bwa Satani nta wundi mutwara ubikoreza kereka ko mufata mukomeza icyo mufite hakaboneka abatunganye bakihangana bageza ku myaka 2260 bahagaze neza nubwo bagiye bapfa ariko hari abaguye bari mu byizerwa batarabivuyemo nubwo hari abagiye bicwa hari abagiye bicwa bazira guhamya kwa Yesu nta nizo mpamvu na Yohana ayo magambo yakunze kuyakomangira aravuga ngo njyewe Yohana musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana nari mu kirwa cyitwa Ipotima bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu muri buri torero ryose ishusho ryayo byagaragaye ko harimo abagize guhamya n'abacogoye bari ababanjirije amavuguruza Imana ibagiriye neza kandi ibaha umugisha bagize neza kuko badukuye mu mwijima ariko nabo baza kwihimbaza nyuma baza gusubira inyuma ariko Imana iza kubasabira avuga ngo unesha uzambara imyenda ye nanjye sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo ahubwo nzamuhamiriza imbere ya Data n'imbere y'abamarayika binuvuga ngo nuko Imana yaribonye ko mu itorero ry'isarudi hari abanesheje tumenye rero ko dutsindishirizwa no kwizera mu maraso ya Yesu Kristo tumenye ko ishusho y'itorero ari inzu y'umwuka tumenye ko tudatsindishirizwa n'amasakaramento ahubwo dutsindirwa no kwizera tumenye ko tutagezwa ku Mana n'ubusaseridote ahubwo tugezwayo n'ubutambi twahawe kuko twacunguwe Yesu Kristo akatugeza ku Mana turi abatambyi rero mu cyimbo cya Kristo isa naho Imana yingingira abatarakizwa muri Yesu none abakijijwe barahendahenda bazimye amaho turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana Yesu niwe muhuza Yesu niwe mutambyi w'ukuri Yesu niwe uduhuza n'Imana muri Yesu tugera ku Mana muri Yesu turatsindishirizwa muri Yesu turakizwa nta handi agakiza akabonerwa uretse muri iryo zina rya Yesu Kristo ko nta rindi zina twahawe mu isi no mu isi
tubasha gukirizwamo ni izina rya Yesu Kristo nta rindi zina twahawe tahanda gakiza kabonerwa umutambyi umuguza bazimiye n'Imana n'anizo mpamvu twahamagaye kugira ngo niba tumaze kwakira gakiza twekwicara ahubwo twamamaze iyo shimwe y'Imana yaduhamagaye kugira ngo abazimiye bose bahindukirire binjire mu gakiza Imana yacu dusangire umunsi wa none kugira ngo twese tumenye ko turi mu itorero nibyo ariko tube maso murashobora kugwa ari no mu itorero tube maso rero tusenge ubudasiba kugira ngo tuzabashe kurokoka ibyo byose no guhagarara tudatsinzwe turi imbere y'umwana w'umuntu mu izina rya Yesu Kristo amen urakoze pasteur tugushimiye Imana y'umugisha umugisha abantu mukomeje kukurikirana kino cigisho cyo gusenga cyo cyaje Yohana muri mukurikirana cyane gusenga every day mukoresha subscribe mukoresha inge musangiza abandi turakomeje kino cigisho gitabo ari mwara cigisha pasteur Mazibirego azashije cyose akirangize abantu bakeneye izi nyigisho kuri nimba ari kuri soft cyangwa bakeneye service bazi bazandika kuri kuri comment bagasaba nimero twa uburyo bazatwaza kibagezaho Imana y'umujyo w'umugisha amen.